As-Sahara al-Kubra bivuga ubutayu bunini cyane, niho nkomoko y'iri zina ry'ubu butayu. Sahara, ijambo rikomoka ku Cyarabu. Sahara ushobora kuyicamo ibice bitewe n'aho igenda ikora. Ikora ku Nyanja Itukura mu burasirazuba, ku Nyanja ya Mediterane mu majyaruguru, ku Nyanja ya Atlantika mu burengerazuba. Ubu butayu kandi bukora ku bihugu birimo Algeria, Chad, Misiri, Libya, Mali, Mauritania, Maroc, Niger, igihugu cya Sahara y'Iburengerazuba, Sudani na Tunisia. Bikaba ari byo bituma ubutayu bwa Sahara bwihariye 31% by'umugabane wa Afurika. Umuyaga myinshi itandukanije cyane ndetse n'ibirunga byinshi biboneka mu butayu bitewe n'umuyaga ugaragara muri aka gace. Umusozi muremure muri Sahara witwa Emi Kausi, akaba ari ikirunga cyaka giherereye mu gace ko mu majyaruguru ya Chad. Ubu butayu nyine burumye, buranashyushye cyane kuko imvura ni nko kugira ngo byirinde gutakaza amazi, bikabika amazi ku biti byabyo kugira ngo bizayakoreshe mu gihe cy'iki, bikagira imizi miremire igenda itambitse ishakisha ahantu hari amazi y'ubuhehere. Bigira amababi mato cyangwa inshinge kugira ngo byirinde gutakaza amazi mu gihe bihumeka. Amababi yabyo ashobora kuma rwose, hanyuma akazashibuka nyuma y'igihe runaka. Ubu butayu bwa Sahara bubarizwamo n'ibindi binyabuzima birimo inyamaswa, umubare munini w'inyamabere, ibikururanda n'izindi. Mu myaka yashize, imishinga y'iterambere yatangiriye mu butayu bwa Algeria na Tunisia hakoreshejwe amazi yuhira yavomwe mu mazi yo mu kuzimu. Abashakashatsi bo muri kaminuza ya Steppe batangaje ko ubutaka bwa Sahara bushobora kuba bufite ubutare nyabuzima ndetse na bimwe mu bintu by'ingenzi by'ibiribwa bikenerwa gukoreshwa nk'ifumbire mu guhinga. Ndiberwa Gakuba Prudence, iyi ni Isango Star.